icyambere giteruye umwiryane mu madini ni inda nini bitera ubwoba Evode iyo ubona umuntu yitwa ko ari umwigisha w'ijambo ry'Imana ahagaze imbere y'abantu banyotewe bafite inyota yo kumva ijambo ry'Imana ariko kuva tangira kugeza soje yaberetse ko ari we gitangaza njewe ndasenga ibintu bigahinduka njewe nakoze ibi njewe ngeze kuri ibi mbere yuko nza kuvuga umwiryane wa ADEPR n'intandaro zawo reka ngaruke kuri iki kintu Izayi intambara ikomeye afite ari harashaka inda yababanye nini na nizisa nizo ntambara zigihari kuko nta buryo wambwira ngo ibi ngibi nanone Izayi nawe akoze umuntu w'umugabo utunze abana uhembwa 29 kandi nyirugo uvuga ngo nibahembwa 29 bari kuri miliyoni zingahe ni cya kibazo cy'inda barashaka gusangira iby'umwuka basangire haleluya basangire indirimbo basangire kwiyiriza basangire ibyo ariko nihaboneka mwibijya mu gifu induru ziravuga kuko barashaka kwikubira hatabayeho ubusumbane n'ubwikundi umwana wa representa yige i Burayi uwa pasiteri abure na minerivare yo kujya hepfo hariya kuri rya shuri rya 3500 muri 9 kandi nimurangiza tuzajya mu mwuka rimwe tuguruke mu kanya gato tube twarigezemo iryo juru muririmba muteye mutyo mwabagabo mwe ni ikimenyetso twajwemo akayunguruzo karaje reka kayungurure kuko urumva hari ababishopu 6 batangiranye umuhamagaro na Apotre Gitwaza ejo bundi bashanga kumukubita kudeta bindi ntajya numva bishop na archbishop prophète dore kubuno ngo ariko gatitire kagezweho ibyo byose nimba bidashingiye ku kuba umukristo umeze nk'umuntu usomesha ikivu muheha wibwira ngo uzakinga kimare rero izi ntambara zo muri za misubwa mbere kuri kudeta ya mbere no nshaka guhera aka kanya bakaba bongeye guhaguruka bati burya reka turongera twatse umuriro tugaragaze ko natwe dushoboye twongere twerekane yuko Apotre Gitwaza adakwiriye n'imihoro bazayifata n'uburozi bazabushaka bavuze ko aryamye mu mva ngo ari mwaba muri cercueil bavuga ko hari umudayimoni wigendera muri kiragiye cyo kuvuga ko ngo akorana na RNC yahise kumanukira ku Muhima hariya kuri polisi atanga ikirego cy'uko ngo yamenye amakuru yuko njewe undi umukozi wa M23 Gitwaza ngo akorana na Kayumba reka nangire ngusuhuza aho dukurikiye ku Isezerano TV ni by'agaciro gakomeye cyane kubugarutse kubana natwe umwanya nk'uyu nguyu ngushimire kandi aho waba uherereye hose niwo utuma dugaruka inyuma ya kamera tugushakira ibiganiro nk'ibi ngibi kuri kamera turi kumwe kandi na Pasteur Damien twishimiye kubana nawe Pasteur murakoze cyane nanjye nishimiye kubana namwe nshuti mudahwema gukurikira Isezerano TV muhabwe umugisha n'Imana amakuru y'iminsi Pasteur amakuru ayanjye ni meza ay'iminsi yo ahora ahindagurika icyakoze kugeza uyu mwanya ndi imbere ya kamera ndi muzima ndashima Imana mvuze ngo ni meza ntabwo naba mbeshye ariko wambaye amakote ikote imipira ni impamvu z'imvura haramutse imvura nyinshi no ikirere kiracyameze konje bwari bwose kandi kubera ko n'ubundi ndwaye grippe bituma rero ndushaho kwifubika cyane kugira ngo Satani ataza kubona icyuho cyo kuba nananirwa kuza gutambutsa message n'ubutumwa bw'Imana ngo nuko imvura n'ubukonje byabaye rero umusirikare nyawe ibihe byose ahora yiteguye kugira ngo abashe gukora akazi yahamagariwe gukora nibwo buryo bw'imyambaro irenze umwe mubona nambaye kandi yombi y'imbeho ubwo bundi abantu bamenyera Pasteur umuntu by'amakote yo kurimbana bataza kugira ngo wenda hari ikindi cyabaye nicyo kibazo cy'ubukonje bwaramutse n'imvura nyinshi cyane n'ubu kandi ikirere ntabwo kiracyameze nabe ngira ngo abantu bari kubibona ariko nakomeje kubona urambura Bibiliya cyane amenya hari ijambo hari ushaka kudusangiza nibe ntibeshye turaza gukoresha amagambo y'Imana cyane twifashishije Bibiliya kubw'impamvu z'ibyo dushobora kuganira no gusobanura
mu muyoboro umwuka wera ari bubashishe kuduha. Rero nari ndiho ndeba amagambo Imana yagishyira ku mutima wanjye kugira ngo mbe nzi neza ahantu ari bitaza kungora kuyashakisha cyane. Nibwo buryo wabonaga ndambura Bibiliya umwanya munini. Yego mbere nari ko twinjira mu kiganiro n'ubundi reka ubanze turagize Imana. Turagushimiye data wa twese mwiza, Imana y'amahoro n'imbaraga, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Tugushimiye urukundo n'imbabazi zawe, tugushimiye ubuntu butangaje, tugushimiye yuko ari uri kumwe natwe. Hereza umugisha umuntu wese ukuri iki kiganiro kandi asubizwemo imbaraga, kandi mwami Imana turakwinginze kugira ngo buri muntu wese ukuri iki kiganiro agirire umugisha kuri wowe, kuko niwe Imana itanga umugisha mu bakomeye n'aboroheje, mu mijyi no mu cyaro. Mwami Imana ku mfubyi n'abapfakazi, ku badafite kirengera, kuko uri data wa twese mwiza. Ngaho bana natwe rero kuva dutangiye kuza kugeza dusoje, tuyoborwa n'umwuka wawe wera muri byose, tubisabye twize izina rya Kristo Yesu, amen. Amen. Pastor, uyu munsi wenda ikintu nshaka ko tuza kuvugaho, ndashaka tuze kwibaza ku mikorere n'imiyoborere y'amadini cyangwa se amatorero, kuko muri iyi minsi usanga hagenda havugwa ibintu byinshi mu madini, usanga bimeze navuga ngo nk'umwiryane. Usanga bituruka kuki? Uyu mwiryane wo mu madini iteka ryose nagize igihe kitari gitoya cyo kusaba abantu gukurikira ukuri k'ubutumwa bwiza, bamenye Kristo, bamenye ijambo ry'Imana, baryizere, barikoreremo. Rero uyu mwiryane wo mu madini uturuka ku bintu byinshi, ariko turi bugaruke ku bintu bitatu. Icya mbere gitera uyu mwiryane mu madini ni inda nini. Ni inda nini, kuko nkunze kubabwira ngo ntabwo idini riberaho inyungu z'ubutumwa bwiza. Mbere na mbere idini riberaho inyungu za nyir'ukurishinga. Icya kabiri, idini rikaberaho inyungu z'abazarijoyininga. Icya gatatu, idini rikaberaho inyungu z'abazakomoka kuri ba bandi baritangije, barishinze, bitewe n'uko sitati y'iryo dini ihagaze, amategeko arigenga yateguwe, ariko akenshi usanga ari amategeko agaruka ku nyungu za bene ryo gusa. Niyo bigisha rero bitewe na za nyungu z'ibyo baharanira, bashaka, bakeneye, usanga akenshi baca hirya y'ukuri k'ubutumwa bwiza. Kuko Yohana aranditse aravuga ngo nimumenye ukuri, ukuri niko kuzaba batura. Ukuri ni Kristo. Mu buryo rero bwo gushaka kwiyobagiza no kudashaka kumenya ukuri, atari uko batazi agaciro k'ukuri, ahubwo ari uko bashaka gukomeza kurinda za nyungu zabo, ntabwo bashaka kwigisha ijambo ry'Imana nk'uko riri. Iteka ryose niyo barisomye bararisoma, ariko bikamera nk'ikiraro bashyizeho bambukiraho, bagatinda ubwabo bivuga, bagatinda bavuga ibyo bakoze, bagatinda bavuga aho bavuye n'aho bageze. Ni byiza gutanga ubuhamya, ariko ikintu cyose umubwiriza avuze ngo ikintu cyose kigira igihe cyacyo. Bitera ubwoba Evode iyo ubona umuntu yitwa ko ari umwigisha w'ijambo ry'Imana, ahagaze imbere y'abantu banyotewe, bafite inyota yo kumva ijambo ry'Imana, ariko kuva tangira kugeza asoje yaberetse ko ari we gitangaza. Njyewe ndasenga ibintu bigahinduka, njyewe nakoze ibi, njyewe ngeze kuri ibi, ubu njyewe natangiye meze gutya, none meze gutya, bikarangiriraho. None uribaza mu by'ukuri Kristo azumvikana ryari, azabwirizwa ryari? Kuko Yesu niyo misiyo yahaye abigishwa. Baravuze ngo nimugende mwigishe, mubwirize ubutumwa bwiza amahanga yose. Abazemera mu babatize mu izina rya Data wa twese, iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Wowe ukurika iki kiganiro, subiza amaso inyuma urebe mu rusengero iwanyu. Kabiri kangahe ukibona abantu bafite ishyaka ryo guharanira ko abantu bakizwa bakava mu byaha? Ahubwo ni ibitangaza, nimusimbuke, nimugire mute. No mu gihe cya Covid niho nigeze nibaza ko abantu benshi bari biharaje kubwira abanyarwanda ngo bagiye i Burayi, bagiye muri Amerika, bagiye mu bihugu by'imahanga. Muri Covid ubwo buhanuzi sinabwumvise. None aribaje se Imana yatinye Covid ku buryo itakiri guhereza abantu amasezerano no kujya i Burayi?
ariko usanga ibyo ngibyo ni evangelisation manipulation. Ntabwo intego ya Kristo mu isi ari ukugira ngo abatuye muri Afurika bayimukemo bajye mu bihugu by'i Burayi, kuko Afurika nayo ni umugabane kandi Imana ifiteho umugambi mwiza. Ntabwo intego ya Kristo mu isi ari ukugira ngo abantu bose bazumva iryo zina baryumvishwe no kugira ngo bubake ama etage, bagure amamodoka ahenze, babe ibitangaza mu isi. Intego ya Kristo kwari kugira ngo abamwizera bose babone ubugingo buhoraho. Ariko usanga kuri kimwe hari ubutangiye umbaza ati amakimbirane ava he? Amakimbirane ya mbere araturuka ku nda z'abo bantu bahuriye muri iryo dini. Acya kabiri, amakimbirane ya kabiri araturuka ku kuba abantu ntibashaka kuyoborwa. Noneho byagera mu banyarwanda b'iwacu, Munyarwanda kugira ngo ayoboke biragoye. N'abantu bashaka iteka ryose ni ba nyirandabizi, turabisobanukiwe, natwe twabikora. Mbibutse neza ko mu kintu cyitwa iyerekwa, mu kintu cyitwa umuhamagaro, hahamagarwa umuntu umwe. Buri wese ahamagarwa ku cye giti, agahabwa iyerekwa ry'icyo ahamagariwe gukora, arihabwa ari wenyine. Iyo amaze kuribona ashobora gushaka barisangiza akaribasobanurira nk'uko yarihawe n'Imana. Ba bandi barisobanuriwe baryumva, baryemera, barikunda, bakarishyigikira. Ariko ntabwo abantu barenze umwe bashobora guhabwa iyerekwa rimwe. Oya. None se wenda pastor tutaragera kure, reka duheremo wenda nko muri ADPR. Nkurikije ibyo wavugaga, ADPR ntigira ngo wenda ngo hari umuntu ngo hari visionnaire rigira. Ho ikibazo cyaba ari ikihe? Kuko niho umwiryano umaze igihe kinini cyane. Ya, murakoze. Nta visionnaire runaka rigira, ariko naryo ryageze mu Rwanda rivuye Kongo ubwo ryambukaga ritangirira igihundwe. Hari uwaje kuritangiza. Rero nibyo ejo bundi navuze kuri ca nimwe ndiho mvuga ati Izayi intambara ikomeye afite ari harashaka kugorora ibintu bimaze imyaka myinshi bigoramye. Kandi nkwibutsa neza ngo iyo ikinyoma gitinze mu matwi y'abacyumva gihindurwa ukuri, kubera igihe kinini bamaze bacyumva n'uburyo bakigishijwe bakagifata nk'ukuri. Rero ukuri kutamenyerewe iyo kugeze mu matwi y'aba bantu bamenyereye ikinyoma, ukuri niko bahindura ikinyoma. Mu by'ukuri mbere yuko nza kuvuga umwiryane wa ADPR n'intandaro zawo, reka ngaruke kuri iki kintu. Nubwo ritagira visionnaire uhoraho, ariko rigira abarikoreramo nk'abareberera abandi. Abo bantu bareberera abandi nk'abayobozi b'abandi. Rero niba ikintu cyabarenze kikabagora ni yanda navugaga, inda yababanye nini. Ubwo ni ba represent, inda yababanye nini. Na nizisa nizo ntambara zigihari, kuko nta buryo wambwira ngo ibi ngibi nanone Izayi nawe wakoze afashe abashumba sinzi ng'ibihumbi na magana, sinzi umubare wabo, bahembwaga bari babayeho kubw'ubwo buryo, bamwe arabirukanye n'abasigaye mu murimo. Ejo nibwo natangaye menye makuru ngo nguhembwa basigaye ngo barahembwa 29. None ndibaza umuntu w'umugabo utunze abana uhembwa 29, kandi nyiri uvuga ngo nibahembwe 29 bari kuri miliyoni zingahe? Ni cya kibazo cy'inda. Rero abantu barenze ukuri ku butumwa bwiza, ariko sinanavuga ko bakurenze kuko ntibaranakugeraho, ahubwo barakwirengagije banga kuyoboka iyo nzira y'ubutumwa bwiza, bigira mu bindi. Inda irabagora kuyijera, kwemera gusangira. Ikibazo gihari mu madini kwemera gusangira, barashaka ko basangira iby'umwuka. Hari igihe kimwe nigeze njya kuvuga ubutumwa ku mudugudu umwe muri paruwasi iri mu majyepfo, hari igiterane. None ndangije iteraniro risanzwe ryo mu gitondo, bari kwitegura igiterane, habaho kwakira abantu. None ngo hari umuntu bafataga nk'umurwayi wo mu mutwe, bageze kwakira abantu baramuheza, ariko yavuze ijambo ntajya nibagirwa. Yahise ahamagara pasiteri, asohotse ati pasiteri, arakebuka aramureba, atari iby'umwuka ari n'umuceri hahenze iki? No pasiteri ashaka kubyirengagiza, nawe ati oya icyo kibazo kirakomeye.
ngo ngo uyu ngo arwaye mu mutwe ngo mwihora ngo afite akabazo, ndagije ndamwegera ndamubaza se bimeze bite, ati duhere mu gitondo dusangira iby'umwuka batanyirukanye, umuceri urahiye murampeje. Nahise mujyana mu cyiciro bari bantegura bariho mwicaza, ibyo bari bavuze ko bari bumpa ndabimuha bari ubirya, ikimwaro kibafashe banzanira ibindi. Ariko mu by'ukuri nje sinitaye kuko bamwita, nahaye agaciro icyo kibazo kiremereye gutyo. Rero ngiki kibazo kiri mu madini, barashaka gusangira iby'umwuka, basangire haleluya, basangire indirimbo, basangire kwiyiriza, basangire ibyo, ariko nihaboneka mwibijya mu gifu induru ziravuga kuko barashaka kwikubira. Igihe cyose rero abayobozi b'idini barenze umwe, mu idini rifite abayobozi barenze umwe, igihe cyose batariga gusharinga nguko basharinga iby'umwuka, bariko basharinga n'inyungu zivuye mu by'umwuka, intambara mu madini ntizizabura. Kuko nyuma yuko twuzura umwuka wera na mbere uko twuzura umwuka, dukwiye kubanza kuba twuzuye ibirayi n'umuceri. Ibyo birayi n'umuceri ntabwo dufite imirima bihingwamo, ababihinga n'ababicuruza bakeneye amafaranga. Ayo mafaranga nta handi ava. Rero ni igihe tugira umugisha ku Mana ku bwayo wa muhamagaro tubayemo, Imana ikatugirira ubuntu n'ibambe, ayo mafaranga akaboneka. Nimba abonetse rero nitunagira umutima wo kuyasangira uko ari, hatabayeho ubusumbane n'ubwikundi. Umwana wa representa yige i Burayi, uwa pasiteri abure na minerivare yo kujya hepfo hariya kuri rya shuri rya 3500 muri 9. Kandi nimurangiza tuzajya mu mwuka rimwe tuguruke mu kanya gato tube twarigezemo. Iryo juru muririmba muteye mutyo mwabagabo mwe bizabagaruka. Reka twigarukire noneho warugeze hari aho warugeze nyine waramaze kutwereka ibibazo ibitera ntuza, ibyo bitera yo mivurungano. Mu by'ukuri warutubwiye nyine ikinda nini, ego hariho icyo kintu cy'inda nini, kudashaka gusangira inyungu zivuye mu muhamagaro. Icya kabiri hariho gushaka kwiremereza muri bamwe na bamwe. Shaka abantu bakunze gushaka kwiremereza, bashatse kwibitangaza, bashatse kugaragara nk'abakomeye, aho kugira ngo bagaragaze Kristo kari ukomeye, nibo bashaka kugaragara nk'abakomeye, barihimbaza biteye ubwoba, ubwibone bwarabasagutse. Icya gatatu, guca bugufi binaniye abantu. Nubwo twirirwa tubyigisha nyabuneka muce bugufi ariko biteye ubwoba kubona umwigisha wigisha abantu guca bugufi, we adashobora no gutera intambwe imwe yerekana kwa guca bugufi muri we. Ibyo byose rero biragenda bikabanza kurema ikintu cyitwa urujijo mu bayoboke. Babayoboke wiriwe wigisha guca bugufi, inkoko y'umuyoboke cyangwa itungo ry'umuyoboke rikandagiye mu murima wawe, wowe nyiri kumwigisha guca bugufi, ni wowe ubaye uwa mbere wo gutuka no gutonganya wa muyoboke. Kandi ari we ku cyumweru cyangwa kuri wa munsi runaka wari umuhagaze imbere umubwira ati mwubahane muce bugufi. Uyu muyoboke ikintu cya mbere ahita aragwa mu rujijo rwo kwibaza ngo ese ni pasiteri wari kutubwiriza cyangwa ntabwo ari we. Rwa rujijo n'abana beza b'abakirisitu, iyo batwaye neza amashyi barayakoma. Ariko iyo urujijo rubarenze, ya mashyi bagukomeraga bayatoza amabuye bayagutera. Niyo mpamvu dukwiriye kwemerana, kubahana, tugakundana. Yesu yavuze ijambo rikomeye rinaniye isi, rinaniye abantu benshi, nubwo twitwa ko tubwiriza ubutumwa bwiza dukura mu magambo n'imirimo Kristo yagiye avuga akanakora. Yaravuze abwira abigishwa, nababwira ngo nimukundana nibwo muzagaragaza ko muri abigishwa banjye nyakuri. Ntabwo yavuze ngo nimuhanura cyane, ntiyavuze ngo nimubwiriza cyane, ntabwo yavuze ngo nimukoreshwa ibitangaza. Yavuze ijambo rimwe ryitwa gukundana. Rero ikibazo gikomeye ahantu ruzingiye, abantu barabwirizanya, abantu barigishanya, abantu bararirimbana, abantu barahanura, ari abahanuzi babiri n'abapastori babiri n'abashumba babiri, ariko gukundana byahebye kajya urukundo rwarakora ntarwo biteye ubwoba.
nunigisha neza uri inyuma yawe araza asenya ibyo wigishije kugira ngo iki, kugira ngo rebe ko donc yaba ari ugaragara, aba ari nge babona kwa kwibona, kwa kwikuza, aho kugaragaza Yesu. Bararwana intambara kugira ngo abiribo bagaragara, ariko muragaragara ngo mumara iki? Biravuga ngo utabonerwa mwagakiza si uwo kwiringirwa. Urashaka kugaragara pastor, urashaka kugaragara bishop, urashaka ko bakumenya nk'umuhanuzi w'igitangaza, uragaragara ngo umara iki? Umarira iki abantu? Ko nawe ubwawe uri wo gufashwa. Rero nimureke tugaragaze Kristo, tugaragaze urukundo, tugaragaze ubutumwa bwiza mu murongo w'ukuri kwabwo. Ubutumwa bwiza icyo bubereyeho ni guhindura abantu kuba bigishwa ba Yesu Kristo. Icyo kintu nimutemera ko ariko kuri, muzahora muryana. Icya kabiri kiri gutera uyu mwiryane kandi kinakomeye cyane, abantu ntekereza ko batarabasha no guhishurirwa. Uyu mwiryane wemera neza ko ari imwe mu ntwaro Imana ishyigikiye yo kugira ngo igaragaza abanyabinyoma, aburiye inkike, abihamagaye, abahamagawe na bene wabo, abahamagawe n'inda, abahamagawe n'ibyubahiro, ariko batigeze baca ku isoko y'amaraso ya Kristo. Rero Imana ishobora kubyemera ko abantu basubiranamo bakaryana, bagashyirana ku karubanda, bagasebanya, bagatukana, ari uburyo bumwe bwo kugira ngo yerekana abafite amaso yo kwitegereza, babasha kureba, ibereke abo yahamagaye abaribo n'abitahamagaye abaribo. Kuko nta buryo wambwira ngo njyewe na Evode turaba pastor mu itorero rimwe, kandi twese turavuga ko twahamagawe n'Imana, kandi turavuga ko twakijijwe, turavuga ko twihannye ibyaha, ngo mu gitondo Evode aba ari we ngira icyigisho cyo kumuharabika no kumusebya no kuvuga ngo ntimukamwemere, ntimukamwumve. Saa sita Evode nawe niyigisha abari njye agira icyigisho cyo kubwira twumva n'abadukurikiye ko badakwiye kunyumva no kumpa agaciro. Nimba twebwe abitwaga ko ari twe twahamagawe, ari twe turi kuryana, ari twe turi gusebanya, ari twe turi gutukana, ni ikimenyetso twajwemo. Akayunguruzo karaje, reka kayungurure. Kuko uwahamagawe by'ukuri, Bibiliya yaravuze ngo intambara zacu si izo mu buryo bw'umubiri, ntiturwana mu buryo bw'isi. Uwahamagawe by'ukuri, iyi intambara zije, iyamuhamagaye imuha umwifato muri zo, ikamuha ibanga ry'uburyo ari buzirwane. Ntarwanisha amagambo, ntarwanisha social media, ntarwanisha urusaku. Bibiliya iravuga ngo mwituze no mu byiringiro niho gutabarwa kuva. Rero ni izo mpamvu, zimwe mu mpamvu z'uwo muvurungano nabangarukije kuri izo, muri nyinshi zivugwa. Nuvuga ngo kuri icyo sorejeho, uvuga ko iyi mivurungano ishobora kuba n'intwaro y'Imana kugira ngo kakayungirizo kaze kerekane abahamagawe abaribo. Kuko icya mbere, nimba uvuga ko wahamagawe, uziranye n'uwaguhamagaye. Nimba uziranye n'uwaguhamagaye, uzi icyo yakubwiye gukora. Ese mu by'Imana yakubwiye gukora harimo no gusebanya? Mu by'Imana yagutumye gukora harimo no kurwana? Mu by'Imana yagutumye gukora harimo no kuremerana ibinyoma, guhimbirana ibinyoma? Rero nimba ubikora, iyo si Imana, uwo si umuhamagaro uva ku Mana. Icyaguhamagaye kirigaragaza mu bafite amaso yo kureba. Reka noneho twigarukire kuri saga yo muri Zion Temple yo. Niba yarabikurikiye ubona ho ikibazo noneho cyaba ari ikihe? Kuko urumva hari ababishopu 6 batangiranye umuhamagaro na Apotre Gitwaza, ejo bundi bashaka kumukubita kudeta, ariko yo bashaka kuba bari bayize noneho mu buryo bwiza, nuko RGB yabakomye mu nkokora. Ubona ikibazo ari iki? Reka ngusubize nshingiye hano mu rwandiko Paulo yandikiye ab'Ikorinto, n'urwa 2 rw'ab'Ikorinto, ibice 10, ndasoma umurongo wa 7, simbuke njye ku gice cya 11, aho niho ndi bukuri ibisobanuro bihagije ndi buguye. Aravuze ngo ibiri imbere yanyu nibyo mureba, niba hari umuntu wiringiye ko ari uwa Kristo, yibwire nibi yuko uko ari uwa Kristo ariko natwe turi. Aha nshatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga ko
igihe cyose muri ubu bwami bwa Yesu Kristo, muri uyu muhamagaro wo gukorera Imana, ushatse kwigira igitangaza ko ari wowe kamara, ko ari wowe muhanga, ko ari wowe munyabwenge, ko ari wowe ushoboye, ko ari wowe usobanukiwe kuruta abandi, uzabura ikibazo. Paul arababwira ngo nimba hari uwibwira akaba yiringiye ko ari uwa Kristo, namenye nibi, namenye yuko natwe ariko turi. Nitumenya neza ko intwaro cyangwa se titre ikomeye kuruta iyindi Imana yemera, Kristo yemera, Mwuka Wera yishimira, ni intwaro yo kuba umukristo. Bishops, pastor, apotre, bindi ntajya numva, bishop na archbishop, prophète, dore ku noneho ngo ariko gatitire kagezweho. Ibyo byose nimba bidashingiye ku kuba umukristo, umeze nk'umuntu usomesha ikivu muheha wibwira ngo uzakinga ukimare. Kuko titre zihora zivuka. Ariko nimba hari umuntu wibwira ko ari umukozi w'Imana kuruta undi, aribeshya cyane. Kuko njyewe nshobora guhamagarirwa kuvugwa ijambo ry'Imana, undi agahamagarirwa gusenga, undi agahamagarirwa gukiza indwara no gukoreshwa ibitangaza, undi agahamagarirwa kuvuga mu ndimi, undi agahamagarirwa kuzisobanura. Kuba wavuze mu ndimi rero nturi igitangaza gusumba wazisobanuye. Kuba wavuze ijambo ry'Imana abantu bakihana nturi igitangaza gusumba uwahanuye. Hoya siko biri. Nimba hari uwibwira ko ari umukozi w'Imana, no mpamvu Yesu yabwiye intumwa, arabwira ngo ushaka kuba mukuru mu bandi abanza be uworoheje hanyuma y'abandi. Rero izi ntambara zo muri Zion ni ubwa mbere, iyi kudeta yaba mbari ba bishops batandatu nuko na bishop batandatu barimo Claude Jessa, Dieudonné Vuningoma, Pierre Kaberuka, Richard Muya, Charles Mudakikwa na Paul Daniel Kakimunu. Abo bavandimwe, abo bagabo, ndashima Imana ko hari ahandi hantu nigeze kubona ku gitangazamakuru kimwe bariho basaba imbabazi. Basaba imbabazi, yego, ngo twarakoze ibintu bibi, ngo twarabaremerereye, ngo twarababangamiye, ngo ntitwababereye abashumba nyabo, donc bavuga ububi bw'ibyo bakoze. Aho ingira ngo basabye imbabazi kuri kudeta ya mbere. Kuri kudeta ya mbere no nshaka guhera. Yego. Noneho nibajije, ese aba ni ba bagabo bahagararaga bavuga ko ibyo barimo ari umwuka wa Satani, ari bibi bidakwiriye, none bagarutse bakoze ibya kabiri n'ubundi bisa n'ibya mbere. Okay, none nimba rero bakunzi mudukurikiye mushaka kumenya ukuri kw'yabahamagaye byigaragaje. Nimba ubwa mbere barabashije gucishwa bugufi n'umwuka w'Imana, kuko mbibutse neza ko umwuka uhesha umuntu wese kwihana si umwuka wa Satani, ni umwuka w'Imana. Nimba umwuka w'Imana yarabagezeho bakabona ko bakwiye gusaba itorero ryose imbabazi, aka kanya bakaba bongeye guhaguruka bati burya reka turongera twatse umuriro tugaragaze ko natwe dushoboye, twongere twerekane yuko apotre Gitwaza adakwiriye. Bakunze, nukuri uzarebe Evode amatorero yose agitangira, mbere ho sibye ko bitashoboka, twatangiriraga ku ngoma, ku karago, munsi y'igiti, tuvuze ipendo, nta n'ikintu cy'igihumbi mu gaciro k'amafaranga dufite. Abantu bose babuzuye umwuka wera, baba ari bamwe kuko basangiye ubusa. Ariko uko itorero rigenda rikura, nimba itorero rikura mu buryo bwa financier, ariko umwuka akagenda yika amanuka, ibihe by'umwuka bikaba bike, iterambere n'ubukungu bikazamuka, n'imihoro bazayifata, n'uburozi bazabushaka. Kuko mbibutse neza ko kamere idapfa, kamere ipfana na yayo. Igicogoza kamere ni mwuka wera mu muntu, kandi mwuka wera azanwa n'ibihe byo gusenga, gusoma ijambo ry'Imana no kubana n'Imana. Iyo uyu muntu acogoye mu bihe byo gusenga, iyo uyu muntu acogoye mu ijambo ry'Imana, kamere irabyuka. Iyo ibyutse ibyukana ibyayo. Nibyo byabaye kwa aba bagabo rero ba Rudakikwa, bavuze n'ingoma,
n'abo bandi batandatu nk'uko bari kumwe. Kamere zabo zabatamaje, zabagaragaje. Nujya gucukumbura amateka yabo urasanga bamwe hano muri Kigali bari abacuruza abo bita abasherisheri mu mamodoka, mu mazu, abo bavuza ingoma, mu bintu bitandukanye by'ubusherisheri hano mu mujyi. Kristo mu rukundo rwe rwinshi akoresheje intumwa Paul Gitwaza atangije iyi ministeri iby'itorero, bahagurukanye, bakoranye, ubuzima bwa Kristo butangiye kugaragara kuri bo, bagaragara nk'abagabo b'icyubahiro. Ikigaragara aba bagabo ibihe byo gusenga byabaye biki? Kamere zazamutse muri bo. Kamere izamutse ihita ibereka ko Gitwaza ageze kuri ibi, abonye ibi, atuye aha, afite ibi, afite imbaraga zingana gutya, none namwe kubera iki mukomeza gusafaringa? Namwe mubonye uburyo muba muri Amerika byababera, namwe abana banyu bizeyo byababera, kubera iki bariho baraganirizwa na kamere. Rero igihe cyose uri umukristo uvuga ko wavutse ubwa kabiri, intwaro yitwa gusenga, gusoma ijambo ry'Imana ukayishyira kure y'ubuzima bwawe, uzitwa umukristo ku izina no mu bitabo by'amadini no mu mihango y'amadini, ariko umukristo mu mutima, umukristo wo mu mbuto ntabwo azigera agaragara muri wowe. Niyo mpamvu muri 108 yaririmbye indirimbo nkunda, yaravuze ngo ngende umukristo mu bihe byose ngeze ku gupfa. Bivuze ngo mu bihe byose harimo iby'ubukire, harimo iby'ubukene, harimo iby'umubabaro, harimo iby'umunezero, harimo ibyo kurya no gusonza, ni ibihe byose azacamo, ariko afashe icyemezo kimwe kandi kitahindurwa n'ibyo bihe, aravuga ngo nzahora ndi umukristo. Ngarutse gatoya cyangwa ngiye inyuma gakeya y'aba bagabo, nubwo ari byo kibazo turiho dusobanura, no mu bakristo basanzwe harimo abantu bateye gutyo, banyamugirya nino, yerekana ubukristo bwinshi akennye, afite ubukene, kuzura umwuka wera, ntasibe amateraniro, ntasibe gahunda zose z'itorero, doko ukabona niwe mwana mwiza, ukaba wanamutangaho urugero. Reka ejo mu gitondo Imana ifungura umuryango w'umugisha akore ku mafaranga, uzamuyoberwa. Ubwibone butongore, amenye akabari kafunguye uwo munsi, amenye. None wibaze, uyu muntu yarakijijwe cyangwa nuko yarakennye? Rero nabo bakristo turabafite bagaragaza ubukristo kubw'ibihe runaka, ariko ibindi bihe byaza ugashaka ubukristo bwabo ukabubura. Uteye atyo wica byinshi kuruta ibyo ukiza. Nicyo kibazo rero gihari, ariko mu by'ukuri navuga ngo nta na rimwe Imana izigera ita uwo yahamagaye, nimba ariyo yaguhamagaye. Mu ntambara zose wahura nazo, mu bibazo byose wahura nabyo, nta na rimwe Imana izigera iguta yaraguhamagaye. Mwabonye ko ubuyobozi bari bandikiye Presidence, bandikiye umubyeyi wacu President, nabonye wahise abisubiza direct. Ni RGB yahise isubiza. RGB niyo yahise isubiza kuko biri mu nshingano yabo. Igisubizo basubije nagikunze cyane, babwiye ngo ibizo mwasabye mwavuze ntibifite ishingiro. Mbibutse ko iyi Mana yaduhamagaye, ntabwo Imana iri ukubiri n'ubuyobozi bwite bwa leta. Icyakoze ubuyobozi bwite bwa leta bwo bushobora gusa n'ubuvangiye amategeko y'Imana, bitewe n'uko aya mategeko y'Imana n'ay'ubuyobozi ntaho ahurira. Ariko burya intego ni imwe. Intego ni ukugira ngo umukristo ku ruhande rw'Imana, umuturage ku ruhande rwa leta abeho atuje. Niyo mpamvu usanga akenshi leta n'Imana bagira ibintu byinshi buzuzanyamo. Ari nayo mpamvu mu mategeko y'Imana bivuze ngo dusengere abatuyobora, tubagandukire kugira ngo batuyobore bafite umutima utuje. Kandi ngo umwami burya ngo ni ukuboko kw'Imana. Rero nshingiye ku byo RGB yasubije abagabo, nahaye Imana icyubahiro, numva nshimye Imana cyane kuko nabonyemo uburinzi bukomeye kuri Apotre Gitwaza. Kabiri, mbonamo ugushyigikirwa gukomeye, atari uko ari we bashyigikiye,
bashyigikiye icyo Imana yashyize muri we. Nawe unkurikiye nimba uri umukozi w'Imana, nuharanira kubaha no kubahisha Imana, Imana izashyiraho abashyigikira icyo yagushyizemo. Kuko mbibutse ko burya ntabwo ari twe mukunda cyane, ahubwo mudukundira icyo Imana yadushyizemo. Iyo tutabereye maso icyo Imana yadushyizemo rero, ndakurahiye mutwanga urunuka kurusha abandi banzi banyu bose. Rero reka tugaruke kuri icyo ngo nihashimwe Imana. Nimba hari umuntu wibeshya ko ngo yavunitse nk'uko numvaga bavuga twaravunitse, nitwe twatangiye, twagize gutya, none dore anyereza umutungo, afata ibyemezo ku giti cye, amafaranga yose ayamarira muri gahunda ze. Inshuti, iyo ni impamvu yatuma mukora kudeta? Ese nk'abantu koko nimba mufite ijambo, ariko icyantangaje Vode nuko ibyo ngo babikoze magingo y'abatakibarizwa muri Zion Temple. Ngira ngo kudeta ya mbere imaze gupfuba barasohotse bajya gushinga itorero ryabo ku rundi ruhande. Bana we, se ndibumva ko ntabwo mwumva ko ari ubuyobe? Gute se ujya guteza induru mu rugo rutari urwawe? Ni ikibazo rimwe na rimwe gishobora kugaragara nkaho no mu mutwe harimo ikindi kintu kindi. Kuko nimba uzi neza ko urugo atari urwawe, ni gute ujya kuruteza umuvurungano no gushaka kuruha amategeko rugenderaho kandi atari urwawe? Umva icyo 11 havuze ngana ku musozo w'icyo kibazo wari umpaye. Urwa kabiri rw'Abikorinto ibice 11 umutwe w'amagambo aruze ngo intumwa z'ibinyoma. Icyampa mukanyihanganiraho hato, ni Paulo wavugaga ku bupfu bwanjye. Nyamuneka munyihanganire kuko mbafuhira ifuhe ryo mu buryo bw'Imana, kuko nabakwereye umugabo umwe ari we Kristo, ngo mubashyingire mumeze nk'umwari utunganye. Ariko ndatinya yuko nk'uko iya nzoka yohesheje Eva uburyarya bwayo, ko ari nako intekerezo zanyu zayobywa mukareka gutungana no kubonera bya Kristo. Kuko iyo haje umuntu ubabwira Yesu wundi tutababwiye, mukakira undi mwuka mutakiriye mbere, cyangwa ubundi butumwa mutemeye mumwihanganira mubikunze, ariko nge ko mutanyihanganira, kandi nimbwira yuko izo ntumwa zikomeye cyane zitandusha na hato, nibwo ndi umuswa mu magambo, nubwo ndi umuswa mu magambo, sindi umuswa mu bwenge. Kandi ibyo twabiberekeye muri byose imbere ya bose. Icyo nshatse kuvuga aha ni iki rero? Nshatse kuvuga ko mu by'ukuri abantu bariho baragenda bakira ibindi bintu bitari ubutumwa, kandi bakabibabwirira muri angere yo kubereka ko ari ubutumwa bababwira, ariko mu by'ukuri atari ubutumwa. Rero nimba mwarakiriye ibindi bintu bitari ubutumwa, ari nacyo cy'iki cy'aba bagabo, ntabwo baba barakiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo, ni ubutumwa bw'amahoro butwiteguza ingoma ye, ngo abe ari wowe ujya gushora intambara, kandi nanone ucyambaye wa mwambaro w'intumwa. Gutese waba umeze nk'umuntu uri gutema ishami ry'igiti wicariye? Ibyo rero biragaragara neza yuko abakwiriye gusenga, mukomeze musenge, abamaso mube maso. Ni ukuri n'ibyo mutarabona muzabibona mu bantu bitirirwa izina ry'Imana, ariko bashize imbere inda n'ubwibone no kwikakaza kuruta gushyira imbere Imana n'ubutumwa bwiza. Murakoze. Yego. Hari ikintu wavuze ngo ku bantu badakijijwe ngo n'imihoro bazayifata, ngo n'uburozi byose. Nibuka ikiganiro mu kanya amaze kubona kuri channel yitwa Umuryango TV, ni umukristo wo muri Zion Temple wari urimo gusobanura biriya bintu, avuga ko ngo Apotre Gitwaza baba barigeze no kumushinja ko akorana na RNC na Bakayumba. None se reka dusubire inyuma gatoya mu mateka y'ibinyoma yagiye amuvugwaho. Bavuze ko aryamye mu mva ngo ari mwaba muri Serkei,
bavuga ko ngo ari umupfu, ari umudayimoni wigendera, ngo wiyambike ishusho y'abantu ariko ari umudayimoni. Ibyo byose byaratambutse. Muri kiriya gihe cyo kuvuga ko ngo akorana na RNC, ni impamvu z'urwego rw'amavuta n'umugisha Imana yari imugejejeho. Evode, nkwibutse neza ko buri rwego rwose rugira intambara zarwo. Kandi noneho muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda hari ibintu bitatu bakuvugaho, ariko hashimwe Kristo uhora uduhera kandi ureberera abayobozi bacu, akabaduhera ubwenge n'impano idasanzwe y'ubushishozi. Ariko umuntu akureze gukorana n'imitwe irwanya ubutegetsi mu gihugu urimo ni ikintu gikomeye. Umuntu akureze muri iki gihugu cyacu ikintu kigendanye no gusapurayinga ibiyobyabwenge no gucuruza abantu ni ibintu bikomeye, ni ibintu by'ivangura, ni ibintu by'amoko mu gihugu cy'u Rwanda. Rero ntabwo ari we wenyine vuze icyo kintu. Unyibutse ibyigeze kumbaho, nari mu itorero rimwe ndashaka kuvuga ndi mwarimu waryo. Pasteur wari unkuriye yari afite impamvu z'akandi kazi byatumaga ataboneka iminsi yose hano muri Kigali mu Muhima hariya. Noneho nkavunika ndwana intambara kugira ngo ubutumwa bwiza bubwirizwa abantu bihana, abantu itorero ryunguke ryaguke. Undi waho zazira kuwa gatanu, kuva kuwa gatanu kugera kuwa mbere yinjiraga mu iteraniro ryajyaga kurangira ryo ku cyumweru yabonyemo babiri ari bugushe. Noneho ibirego bye bikangeraho ko ari njye wasengeraga abantu, ari njye wakiraga abantu, ari njye wabaga ndi active cyane mu itorero, bakamunzanira ibirego ko ari wabonaga n'abakristo. Noneho rimwe nza kumubaza, inteko y'abadiyakoni yateranye, abadiyakoni nabo bampa ibindi birego byabo bishyashya nk'urwego rw'abadiyakoni. Ati mwebwe nk'abashumba mutuyoboye muzatubariza ibi bintu nimba bikwiriye. Noneho biba ngombwa ko mwegera. Kimubaza ijambo rimwe yarambwiye ngo ni njye kuyoboye si wowe. Ngo kandi uri umwana ntukambaza ibintu by'abantu bakuru. Yahise akumanukira ku Muhima hariya kuri polisi, atanga ikirego cy'uko ngo yamenye amakuru y'uko njyewe undi umukozi wa M23 ngo ndaza nkiyoberanya mu madini, ngo nkamenya ibi makuru, ngo nkaneka iki, ngo narangiza ngo nkashyira M23 amakuru ngo yuko mu buzima bw'igihugu bumeze. Baza kundeba da, nagiye kuba mbona ahantu nari niyicariye, mbona bene bavandimwe babifite mu nshingano bangezeho. No baza bagira ati wenda ni ikigabo gikuru cy'igisaza nyine kinaza ayo mateka cyane abikora bigashoboka. Basanga ndi umwana. Nari mfite n'ibibazo byinshi by'ubuzima, uko mumbona ngana siko nanganaga. Hano niwe Damian abatangira gusubiranamo. Uyu niwe tuje kureba. Mwari mumuzi. Ese uyu nguyu abiza ati tereka tereta ariko reka tumutware kugira ngo tuve hano cyo tumubaza tubimubaziye turaho dukwiye kubimubariza. Arambwira ati rero wihangane turagutwaye, wemere tugendane, hari ibintu dushaka kukubaza. Arambwira ati nukuri kw'Imana tugende. Numvaga ntazi ibyo ari byo. Turagiye tugezeyo muri ofisi yabo, baricaye ibitabo barabirambuye, batangiye ati rero dufite turashaka kubaza ibintu nibi, uri mwene nde, uri nde, zaniranga muntu yawe, mbaye imyirondoro. Babonye imyaka yanjye, umupolisi wari ufite ahita irambika ikaramu hasi atasi. Ni namwe murangora. Tuse uyu muntu w'iyi myaka ese mu mateka mufite ise ni umucengezi bimeze biti. Abese ko mbona mwabaye confused ibintu byabacanze, mwasobanuriye. Hambwa atereka nkubwira iti hari umugabo tikubona abantu bakuriye ubusawe, tari umugabo watuzaniye ibirego byawe. Barantekereza baransobanurira ati ni mwihorere. Hanyuma rero ngewe nduyu uko mumbonye nuko mubona ngana usibye nowe mu 23.
banza na FPR iri mu gihugu imyaka mfite sinajya kuvuga ngo nyirahirire nk'umunyamuryango ubanza nabo bashobora kuba bagira amakenga yuko ibyo njemo ntabizi nkanswa abantu bari inyuma y'igihugu hango atigendere atariko wirinde uriya muntu kuko urusyo yaragukoreye n'uburoza azabuguha rero ico ni kimwe mu bimenyetso nabaha byuko abantu iyo babuze icyo bitwaza barenga imbibi bakarenga ibyo babamo bakajya gutayanjwa no kuvuga ubusa wese nk'uwajyaga kuvuga ngo Gitwaza ngo akorana na Kayumba niwe ufite ubutasi bukomeye muri we kuruta ubw'igihugu gifite ubundi se gute bajya kwivanga mu nshingano zitabareba mu by'ukuri ubonye umuntu ufite ibikorwa byo gusenya igihugu ni ngombwa ko wamutanga wageza amakuru akwiye kugera bitewe n'uko ubonye ko ibyo bikorwa bisenya igihugu ariko ibintu by'ibyiyumvo bishingiye ku rwango noneho bitari no mu nshingano zawe uko n'ugusyomoka ni no gushyanuka kutari gukwiriye abagabo nk'abariya kandi reka nsoze mbabwira ngo ni ukuri abantu mumeze mutyo mutekereza mutyo ingororano zanyu ziri bugufi muzakorwa n'isoni kuko n'ubu magingo aya ntekereza ko bari abagabo aho bari ikimwaro ni cyose isoni zo ntizabura kandi mu bintu bihamagariye bikorereje ntimugapfe guhangara umuntu wasizwe ntimugapfe guhangara umuntu wahamagawe n'Imana niyo mwabona ko hari ibyo mumurusha ariko kuba yarabarushije viziyo akayihagararamo ikubakika ni ikintu cyo kubahwa no kubahira Imana yamuhamagaye murakoze ndumva usoje n'ubundi utanga inama hari kuri bariya ariko reka turebe n'ubundi inama noneho ku bantu barimo batangira amatorero nubwo wenda muri iyi minsi bitoroshye ko abantu bagifite amatorero matoya n'ubundi agikeneye kuzamuka inama ubona ari izi inama ya mbere ni bemere kugendana n'Imana bemere gukorana n'Imana mu kuri k'ubumana kuko icyambere nibagabanye kwikakaza mu matorero akiri gutangira akiri kuzamuka harimo umwuka wo kwikakaza no kwiremereza no kwigira ibitangaza hahandi umuntu aratangira itorero ari pasteur ariko guhagarara mu nshingano y'ubupasiteri reka da yabonye ko bitarya ubu ni profeti arakora ibitangaza aragira guti nta nubwo abwira abantu ko Yesu ari ufite imbaraga zo gukora ibyo bitangaza ni ubikora ku giti cye nta bitangaza by'umuntu bibaho ibitangaza by'umuntu ni ibinyoma kandi n'uwo Yesu akoresha ibyo bitangaza ntabwo yipublicita gukorana n'Imana no kugendana n'Imana mu kuri k'Imana bareke kwikakaza no kwigira ibitangaza sanga umuntu atangiye ni pasteur ariko mu gahe gato ntashaka gukorera mu nshingano y'ubupasiteri ahubwo ahise yiyita cyangwa yigira ngo ni profete tangira kubwira abantu ko akora ibitangaza tangiye kubwira abantu ko ari we uruhura abantu barushye ni ukuri Imana Kristo n'umwuka wera bafite ububasha n'ubushobozi bwose bwo gukora no gukiza no gutabara uwo bashatse igihe bashatse kandi batagombeye kwiyamamaza muzaze mukire muzaze mwakire muzaze murebe barareba iki muri wowe mwene runaka wowe upfa ukibagirana wowe unyama n'amaraso aho kubahamagarira kuza kureba Yesu aho kubahamagarira kuza guhura na Yesu urababwira ko ari wowe ubikora ibyo ukora bizarangirana nawe rero inama naha amatorero mato n'abashumba bayashumze nibemere kwiyoroshya bakorana n'Imana bicisha bugufi ibintu byo kwigira ibitangaza no gushaka kubyina mbere y'umuziki nanjye bambone ariko nta handi biva birava muri competition hari umwuka wihangana uturuka kuri Satani wamanukiye abakozi b'Imana ntibabimenya aho nta ushaka gukora nkawe hoya buri wese arashaka kwerekana ko ari gitangaza runaka afite imodoka nanjye ngomba kuyigira runaka afite ibinanja ngomba kubigira ntabwo ndusha amavuta
ntabwo ikimenyetso cy'uko wahamagawe ari ibyo utunga, ntabwo ikimenyetso cy'uko wahamagawe ari ibyo ugenderamo, si imyambaro wambara. Ikimenyetso cy'uko wahamagawe ni abazakirira muri uwo muhamagaro, ni abazaruhukira muri uwo muhamagaro. Rero nimwiyoroshye. Inama ya kabiri, nimwemere gusangira. Ni ukuri natangiye mbivuga ndasoza mbivuga, nimba ufite abantu barazwi ijoro bavunika kubwo kugira ngo uwo muhamagaro watangiye ukomere, ariko umusaruro uvuye muri wo ntushaka ko bawubona, ntabwo bizakomera, kuko n'ubundi bikomera bikomejwe n'Imana ikoresheje abantu. Nibijya no guhirima bizahirikwa n'Imana ikoresheje ba bantu n'ubundi, kuko igiti cyose data atateye kizatemwa. Umuhamagaro urimo nimba waravuye ku Mana uzakomera, ariko nimba ari ibihangano byawe ntaho bizagera. Byaba ibihangano, kuko ndemera neza ko n'umuntu ashobora guhanga kandi cyahanze akakibera amaso kikabaho, byaba ari n'ibizavuye ku Mana kubw'ubushake bw'Imana, nimwemere gusangira umusaruro uva muri byo, nibwo muzakomera. Inama ya gatatu, mwongere gukunda Imana, mureke kumera nk'abakomisiyoneri ku Mana. Umukomisiyoneri ntabazi igihe inzu yawe wayubakiye, ariko iyo amenye kuyigurisha iminota 15 ibihagije kugira ngo amenye aho ituye, aho iyo nzu iteretse, intambwe zigize ikibanza yubatseho, inzugi zigize n'amarangi yigize, abamaze kubimenya. Kubera arashaka ko igurwa vuba agakura hwaye. N'igiciro wamuhaye iyo amaze icyumweru abona bakiriya ari guhura nabo hari ayo bari kugeramo, ahita ahindukirira nyirayo atitaye ko ari guhomba. Ati nyabuneka yemere, dore byarameze nabi ku isoko, ntibihagaze neza, nibo bari gutanga menshi, kugira ngo wahomba ntibimureba. Icyo nuko amenya ko yagurishije akure mwayi. Rero nyabuneka abakozi b'Imana, bashumba, nimureke umwuka w'ubukomisiyoneri ku Mana, nimwemere kuba abana kandi mwemere kuba baraganwa na Kristo, muce bugufi, mukunde ijambo ry'Imana, mukunde gusenga. Ariko Evode, uzi kubona umushumba umara ukwezi nta masengesho kandi agashaka kubwiriza buri munsi, kandi agashaka guhanura buri munsi? Si kubona umuntu umushumba utabwira ngo musengane iminsi 2 mwiyirije ubusa, atabishobora. Niyo atangaje mu rusengero ngo nukwiyiriza ubusa, muri biro yiwe harimo keto n'imigati. Oya, mureke kubintaza zitaza abandi, nimwemere kuba icyambu, kandi namwe mwemere kugera iyo muyobora abandi kugera. Imana ibagirira neza. Pastor Damien, reka tugushimire kubw'iki kiganiro duhaye. Ntekereza ko ubwo harimo n'inama ba nyiramatwi buriya bumvise. Reka rero dusoze, ariko sinakwima amahirwe wenda wakwifuza kukugisha inama mu gikari n'ubundi ukamuha contact, ubundi ukadusenyera dusoza. Nimero yanjye ni 078 19 51 67 1. Iyo wayimbonaho kuri WhatsApp, tukavugana, tugasengana, tukagira n'inama bivanye n'icyo waba umpamagariye. Reka dusenga Imana. Uri data wa twese mwiza, uri umurengezi wacu, izina ryawe uruwera, kandi uri Imana y'inyembaraga. Ijambo ryarambwiye ngo abagushakana umwete bazakubona. Niyo mpamvu usengeye umuntu wese ukuri iki kiganiro, kugira ngo muri wagira ishyaka n'umwete byo gushaka Uwiteka. Bashatse abantu ntibababona, nabo babonye barabakomerekeje, ariko uwashatse Kristo ntabwo yamubura, kandi yahuye nawe ntabwo amusiga nk'uko yari ameze. Mwami, ndasenze kandi ndasabye ngo ukuri iki kiganiro arwaye, ukuri iki kiganiro arushye, aremererewe n'ibintu bitari bimwe bitandukanye, mu Uwiteka numuruhure, numutabare, numukize, numubere igisubizo muri byose, abone gukora no gukomera kwawe. Mbisabye niringiye izina ry'Umwami wanjye Yesu. Amen. Amen.